Haleluya. Twongere haleluya. Imana ishimwe yuko yaduhaye icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha. Kuba tanzi ni Amani Jean de Dieu cyangwa Nkwaya Amani Jean de Dieu. Mu buryo bw'impine ni Jado, mu buryo bwa kibyeyi ni Papa Kerene. Haleluya. Reka dusome, ntabwo twivuga byinshi kuko turabana ba hano imyaka myinshi. Reka dusome Yesaya 55 n'umurongo waho wa 6. Haravuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mumwambaze akiri bugufi. Twongere dusome mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Yohana 14. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 14 ku murongo waho wa 21. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo ufite amategeko yanjye akayitondera ni unkunda, kandi unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda mwiyereke. Haleluya. Reka tube ducumbikiye aho ngaho kuko amagambo y'Imana ahora aryoshye, kandi bituri gusoma ntabwo ari bishya mu matwi yacu, bimaze igihe cyangwa bimaze imyaka myinshi. Ariko icyiza cy'ijambo ry'Imana rihora ari rishyashya. Haleluya. Amen. Tumaze icyumweru cyose turi kwiga ku jambo ryitwa umukristo. Umukristo ni inde? Umukristo ni iki? Twarivuze kwa kabiri, turivuga kwa gatatu, turongera baritubwira no kwa gatano, nejo turisubiramo, n'uyu munsi niryo tugikomeje. Kwa kabiri watubwirije yaratubwiye ngo twebwe abakristo, mwebwe nanjye abakristo turi abatambyi cyangwa turi bitambo. Yo bakubwiye amategeko cyangwa amahame agenga igitambo, ntawatangaga igitambo gifite ikibazo. Urugero, nta muntu wari wemere kujya gutanga igitambo cy'inka ipfuye ijisho, cyaraziraga. Ubwo kuba uri igitambo cyangwa ukaba igitambo, ugomba kuba uri umuntu wuzuye kandi ukaba uri umuntu ushimwa n'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Tugeze kwa gatatu, batubwiriza ko umukristo ni umucyo. Amen. Baratubwira ngo umukristo ni umucyo. Ni umucyo waje kumurika ahantu hari umwijima. Umukristo agomba kumurika ahantu hari umwijima. Barangije barongera baratubwira ngo turi n'inzandiko. Umukristo ni urwandiko rusomwaho n'umuntu uwo ari we wese. Watambuka bakakwibwira ntacyo wari wavuga, bakavuga ingendo y'uyu muntu n'uburyo ari kuvuga, turabona uyu nguyu n'umugenzi ujya mu ijuru. Uwo ari wese agomba kubimenya, akabigusomamo ntacyo wari wavuga. Barongera batubwira ko umukristo ni umunyu. Umumaro w'umunyu twese turabizi cyangwa turawuzi. Uzarya ibiryo bidafite umunyu usibye kuba byihanganira kubera ikibazo cy'uburwayi,
ntawe ujya uryoherwa n'ibiryo bitarimo umunyu, si byahari. ariko umumaro w'umunyu ngo iyo udafite icyo umaze ugakayuka ugasa nkaho ntacyo umariye ba nyiri kurya, ngo ikiba gisigaye usibye kuwufata bakawujugunya hasi, ubundi bakawuribatagura cyangwa bakawugenza uko bashaka, ntacyo uba ukimaze. Imana idufashe tutageze igihe cyo tutaryohera isi. Bwana Yesu asifiwe. Tugeze kwa gatandatu, haleluya, cyangwa simbutse kwa gatatu. Tugeze kwa gatatu baratubwira ngo umukristo agomba kugira ubushakashatsi muri we. Kwa gatanu, haleluya, kwa gatanu baratubwiye ngo tugomba kuba abashakashatsi mu byo turimo. Ntukicare wumve yuko hari aho wageze kandi utari wagera mu ijuru. Ugomba gukora ubushakashatsi bw'ibintu byatuma ukomeza ubukristo bwawe neza kandi ukaryohera isi, ukamurikira isi, ndetse uwo ari we wese ukamubera uburyohe, akumva ashaka kujya kubona buri munsi kuko uri uw'ingirakamaro yo bakubona. Ukagira ubushakashatsi kuri wowe ushaka kugira ngo urusheho kumenya urugendo rw'urimo nk'umugenzi ujya mu ijuru. Iyo hatabaye ubwo bushakashatsi rero uba uri gutera waraza. Kuvuga ngo narakijijwe byararangiye, ibyo ntabwo bihagije. Ejo rero nibwo twavuze ngo ejo kwa gatandatu twiga ku ijambo rivuga ngo twebwe turi ubwoko bwatoranijwe. Haleluya. Ubu ndi gukopeza abatarabashije kuboneka muri niba turi ngo turi ubwoko bwatoranijwe. Umukristo ari mu bwoko bwatoranijwe. Amaze gutoranywa ntabwo byashiriye aho ngaho, ahubwo ngo bamugize n'umutambyi wo mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya. Naha ngaha turi dutambira Imana. Kuboneka gutya nawo ni umurimo wo gutambira Imana, kuko nk'ibyakorewe muri iyi nzu yitiriwe izina ry'Imana. Ibyo turi kuvuga ni ibivuga Imana, ntabwo biri kuvuga iwanyu cyangwa iwanjye, biravuga Imana. Uwo murimo nawo turawufite wo gutamba. Gutamba bitari bimwe byo gutambira ibyaha, ahubwo gutamba tuvuga amashimwe y'Imana n'ibikorwa byinshi yadukore. Biriya Diakoni Amoni yakoze ni uburyo bwo gutamba. Haleluya. N'abandi bose bafite amashimwe n'abashimye, abavuze n'abatavuze, ufite inshingano yo kugira icyo ukorera mu nzu y'Imana. Kwa kundi twaririmbaga tugafashwa tukiterera hejuru, tuba dutambira Imana. Haleluya. Bwana sifiwe. Hari ijambo ryiza ryajemo rivuga ngo turi ishyanga ryera, ngo abantu Imana yironkeye. Turaba Imana yaraturonse, kandi ngo impamvu yabyo ngo kwari ukugira twamamaze ishimwe ry'Imana. Ngo ari nayo mpamvu ngo yadukuye mu mwijima ituzana mu mucyo w'itangaza. Haleluya. Imana yaratuzanye kugira tuvuga amashimwe yayo, niturangiza ubundi tumurikira abandi abahumye. Amen. Uyu munsi rero icyo dushaka kuvuga, ntabwo twagiye kure y'ibyo ngibyo, kandi impamvu duterana umunsi ku wundi ahangaha i Beteli cyangwa n'ahandi, ni uko twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Icyabikoze ni uwo ari we wese yaje atari yakira uwo mwami n'umukiza. Iyo tubikoze neza, tugatambira Imana neza, tukavuga Imana neza, ava hano nawe afashe icyemezo. Sema amen. Haleluya. Amagambo twasomye nge nayahaye umutwe cyangwa insanganyamatsiko cyangwa teme ivuga ngo urukundo umukristo akunda Imana nirwo rumuhesha kubana n'Imana iteka. Bwana sifiwe. Reka mbisubiremo nushaka uze gutahana ko ngako.
urukundo umukristo akundamwo Imana nirwo rumuhesha kubana n'Imana iteka ryose. Amen. Iryo jambo niryo ndi gushaka turivugeho mu buryo umwuka ashaka ko rivugwamo. Niturangiza nge nawe dufata icyemezo, tumenye abo turi bo, ubundi dutahirize ku mugozi umwe, tuvuge ibitangaza n'iby'Imana idushakaho n'uburyo tugomba kubyitwararikamo. Arega twese turabizi ko turi abakristo, niyo duteranye hano turi abakristo, turabizi abakristo bateranye. Abari gutambuka hari hanze abatari abakristo bari kuvuga ngo abakristo bateranye, ariko mu bukristo bwawe turashaka tumenye ngo uri umukristo wiyaminiye. Hari umukecuru dukunda cyane tujya tubwira ngo kujiyaminiya. Haleluya. Uriyaminiye mu bukristo bwawe? Ese kutiyaminiya ntabwo byaba bifite impamvu? Reka nkubwire ngo uyu munsi uze kuva hano ufashe icyemezo. Mu rukundo habamo ibintu bibiri. Hari umuntu wigeze atubwiriza hano, aratubwira ngo hano cyangwa muri iyi si ibintu ni bibiri. No mu rukundo harimo ibintu bibiri. Iyo utanga umuntu uba umukunda, siko kuri? Niba ukunda Imana urayikunda, niba utanayikunda kandi nyine ntuyikunda, ubwo ufite ibindi byo ukunda. None turashaka kuvuga twebwe ku nshingano zacu zo gukunda Imana, kuko twasomye neza ijambo ry'Imana hariya muri Yohana hatubwiye ngo ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda. Ayo ni amagambo Yesu yavugaga, niwe unkunda. Ngo kandi unkunda niwe ukundwa na Data. Haleluya. Niba ukunda Yesu ukundwa n'Imana Data. Amen. Ariko niba udakunda Yesu ushobora kuba ukundwa na so gusa, ariko ntabwo ukundwa n'Imana Data. Ariko bashyizemo kondisiyo ngo ni umuntu ukunda ufite amategeko. Kugira amategeko kugeza ubu ngubu nkatwe dutwara ibinyabiziga tuzi yuko hari ahantu hemerewe guca naho utagomba guca, turabizi neza, ntawe ubitubwiriza. Niyo polisi yaba ihari cyangwa idahari turabizi. Niyo ubikoze uba uzi ko ubikoze nkana, ariko ubundi urabizi. Natwe rero icyo dusabwa ku mategeko twahawe n'Umwami Yesu, tuzi ibyo yatubwiye ibyikunda n'ibyo tugomba kwirinda. Inkundo rero ziratandukanye. Yesu uyu nguyu afite uburyo bwo akundwamo n'umuntu. Buriya ntabwo dukunda Yesu kimwe. Nawe akiri kuri iyi si, Yesu hari abamukurikiraga bamushakaho kwirira ya migati, abandi bakamukurikira kuko yakijije mwene wabo w'impumyi, abandi bakamukurikira kuko uwari umugaye yarahagurutse aragenda. Natwe rero dufite uburyo dukurikiramo Yesu. Wowe ufite ibyo Yesu mwavuganye. Hari ibyo Yesu mwavuganye, hari n'ibyo yagukoreye. Ibyo byonyine bituma ukurikira Yesu. Haleluya. Ngewe impamvu nkunda Yesu irahari kandi itandukanye niyo wowe cyangwa n'ibyo wowe ufatiraho. Nge mfite ibifatika byatuma Yesu munambaho, nawe ufite ibyatuma Yesu mugumana. Twabonye umwana muto hano yaje aratubwira ngo mpagaze ku maguru yanjye abiri, ubu ndi muzima n'ingingo zanjye zose ni nzima. Ibaza uriya mwana rero utangiye kubivuga ubu ngubu burya yahamije. Haleluya. Uriya mwana yahamije
kandi atigeze ahagarara hano ku gatuti, ariko yahamije avuga gukora kw'Imana muri we, ko ariyo mpamvu ingingo zose zigikora, kandi ibyagaragara nk'ibikomeye kuko twese twarabyumvise bidutera impagarara. Haleluya. Ariko ubu ngubu yahamije. Uriya mwana rero buriya mu buzima bwe azakura azi yuko hari icyo Imana yamukoreye. Ubwo bari gushyingura ntibyaba, akaba akiriho. Ibyo byonyine kuri we byaba impamvu imuherekeza yo gukomeza inzira y'agakiza, yo gukomeza gukunda Imana, yo gukomeza kumva yahora mu nzu y'Imana ndetse no kuyikorera. Ariko ibyo turi kuvuga si turi kubyumvikana. Ndabizi ikinyarwanda cyanjye ni gike, ariko abenshi basigaye bacyumva. Amen. Nawe rero ufite ibyo ukundira Imana n'ibituma ukurikira Imana, ukavuga ngo uko byagenda kose sindayivaho. Kutayivaho rero n'igituma uguma guhatana, kuko umuririmbyi yaravuze ngo mu ntambara ndasana n'ibyaha, ariko ngo mfite umugaba nawe tuzahora tunesha. Haleluya. Niba turi kumwe turi kumva ibyo turi kuvuga tugire gutya. Haleluya. Ndabona mwese muri tayari kandi murakurikiye neza. Impamvu ugira ibyo uhura nabyo bikakunesha cyangwa bikakunanira nuko uba utari kumwe n'Imana. Bwana sifiwe. Ariko iyo uri kumwe n'Imana byanze bikunze, bimwe byakunaniye, iyo uhagaze neza mu Bukristo bwawe ugakomeza ya mahame cyangwa amategeko yayo, uko byagenda kose ugaragara uri umutsinzi cyangwa uri umuneshi. Impamvu rero bikunesha, hari aho wavuye wizera wenda imbaraga ibyo ngibyo, cyangwa wizera ubwenge bwawe, cyangwa wizera ubushobozi bwawe, ariko ibyo ngibyo ku munsi w'amakuba, mu munsi w'amagorwa, ibyo ntibyagukiza. Ikigukiza ni izina rya Yesu, ni amagambo Yesu yagiye avuga, ni ibihumuriza. Haleluya. Amen. Ibihumuriza bya Yesu, ibyo ngibyo nibyo bituma uba umuneshi, ukaba umutsinzi, waca mu bandi bakagira ngo hari icyo uri cyo cyangwa hari ikindi watanze, ahubwo nuko muri wowe hari ibyo wigwirijeho. Amen. Ese abayuda barusha abandi iki? Haleluya. Haleluya. Abayuda barusha abandi iki? Ni ku ijambo ry'Imana nasomye icyo kibazo kirimo. Arababwira ngo icyo barusha abandi nuko hari ibyo babikijwe. Amina. Amen. Hari ibyo twabikijwe, ibyo ngibyo twabikijwe rero iyo tubyitwararitsemo neza bitugeza ahantu hakomeye, biduhindura uko twari turi, n'agasura kagahinduka, n'ingendo igahinduka, n'imyambarire igahinduka. Wakwambara nabi, wakwambara neza, iyo ufite Yesu ugaragara neza. Amen. Kuko Yesu ni mwiza kandi n'amagambo ye ni meza. Uyumvira rero akayakurikiza, akayatunga muri we. Yaravuze ngo amagambo yanjye naba muri mwe, namwe mukaba muri nge, ngo muzasabe icyo mushaka cyose. Amina. Ngo muzagihabwa. Twasomye Yesaya 55 ku murongo wa 3, havuze ngo reka tubyitire twebwe, nidushake Uwiteka bigishoboka kwabonwa. Amen. Nukuvuga ngo iyo ugiye gushaka ikintu, hari ushaka ikintu kuko yakibuze. Naje hano kuko nabonaga iminota iri kwihuta, nzaniruka, telefone ndayisiga. Ngeze mu modoka twari kumwe na mwene Datari, ndavuga ariko menya telefone nayisize aho nahoze ndi gushakisha. Nashakaga icyo ntari kubona. Mpita mvuga ngo bya byose iyi telefone nayisize mu rugo. Nabyo ni ugushaka. Noneho hari ugushaka ikintu wumva kigufitiye umumaro.
iyo ugishaka ushyiramo akabaraga. Wakubwira uburyo twirukanka ku mafaranga tukayahiga amanywa nijoro, imiruho yose dufite ntitubeshyane, ni rufaranga. Haleluya. Imiruho twese dufite ni rufaranga, kandi amafaranga impamvu tuyakunze, hari abahanga bajya babivuga neza ngo ahari faranga ngo haroroha, aho ifaranga ryageze biroroha, niyo mpamvu tuyashaka. Waba ufite amafaranga ukaburara se? Waba ufite amafaranga se ukabura icyo wambara? Waba ufite amafaranga ukabura icyo wishyurira se abanyeshuri minervare? Ntibyashoboka. Ahari amafaranga rero ibintu byose biroroha. Undi we yaravuze ngo iyo ufite ifaranga indimi zirizana. Siko bimeze se? Ukumva ashyizemo ngo donc so vraiment oui je suis, akabihimba kandi bikaba byo. Kandi reka mbabwire rero ko umuntu ufite ifaranga yabivuga bicuritse, yabivuga neza, ebana bose hana dance. Si hapa tuko kuboda, hano turi ku mupaka. Umukire yabyina nabi, yaba afite amenyo ashiririye, yaba ari kunuka mu kanwa, iyo afite ifaranga ntawe ubyitaho, nta n'ubireba. Ifaranga mwahare ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ifaranga ni sawa, ariko iryo faranga rishake muri wowe ufite Kristo. Bwana asifiwe. Shaka ifaranga ufite Kristo, kuko yatse udafite Kristo rishaka nabi, bana kuniga. Baba tipe bahariya cyangwa abo hepfo bakunigagura. Nabonye umuntu wirukanka ku faranga, nakantu bashyize ku mbuga nkoranyambaga, bashyira amadolari gutya, wakajya yirukanka kugira yagereho, akiruka wapi nta kuyageraho. Reka nkubwire, tuzarinda tuva muri iyi si amafaranga tukiyakeneye kandi tukiyashaka. N'abayafite abo twita ngo barayafite, ntabwo ari bicara ngo batuze basinzire, oya baracyayashaka. Amafaranga ni meza, ariko yashaka ufite nde? Ufite Yesu, kandi ufite Yesu niwe mu Kristo. Uko nugushaka, kandi dushaka dufite imbaraga. Dore rero ikibabaje ni kimwe, nuko iyo uyabonye mama kera mama, iyo uyabonye ntiwariraga ngo warayabuze. Dore ikibabaze Imana icyari cyo, iyo uyabonye ishyano riba riguye. Aho gushima Imana bihinduka ibindi bintu, aho kubitabaza uhita uba umwijima, aho kuba urwandiko bahita bacurama, inyandiko zitazicurama. Bagusomaga mu Kinyarwanda bagatangira gusoma nkaho ari Igishinwa bari kubona. Ifaranga iyo ryaje, ubukristo wagira ngo duhita tubuparika. Ubukristo ntago wemere kubuparika ngo nuko ifaranga ryaje. Kandi ubwo waribonye ariko atangiye kuri kabakaba, ahita akunda inzu y'Imana. Niwe uza muri nibature, niwe upfukama agasenga, ubwo yatangiye kubona inzira yaho rizava. Ariko rimaze kugwira we ashaka abandi nabo bayafite. Ariko burya musige mutwibeshyaho, mujye mugumana natwe turayafite. Muba mucika mu nzu y'Imana, mwabuze abantu bafite amafaranga mu nzu y'Imana. Mubona se ibiterane bikorwa hano hanze ntabwo bikorwa n'amafaranga? Korale se zisohoka zidakoresheje amafaranga? Wibwira se ko hari inkunga ituruka ahantu runaka warangiza kuyabona ngo ngomba kubatera umugongo ngasanga abandi aho bari ni habi? Nimuze mu nzu y'Imana, nimuze twige ijambo ry'Imana, nimuze dufashanye tuvuge kuri ibyo bitangaza. N'uwayabonye ahumurize utari wayabona, uri mu nzira yo kuyashaka nawe yumve yuko ari hafi yo gusingira. None ikibabaza Imana nuko yabonye
haribwo wibuka ngo icyaka we, wayabona nibwo wibuka ngo ariko uyu mugore narebaga he, ni meza ariko nanone ni mabi. Amafaranga ni meza ariko nanone ni mabi. Hari abayabonye baragenda, njya mbita ngo bataye Uwiteka. Si ukugasoma we. Hari n'abagize amahirwe ubu ngubu barahari, ngo iwacu barahafunze ntitugisenga, ntawe nzerwa ndiko ajya kuzenguruka ku zindi nsengero akabaciyeho. Uwo twamubonaga nk'umukristo ariko nta Kristo atunze, kuko umukristo no mu byago no mu bibazo abibanamo na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Reka dukunde Kristo kandi tugendere mu mategeko ye, ndetse turusheho no gukora ubushakashatsi. Ariko ujye wibaza, ni kuki wowe cyangwa njyewe duhatwa kuza mu nzu y'Imana? Hari abahoramo we kugira ngo barapatanye, hari impamvu yo kugumamo. Iyo mpamvu rero ntukagire icyo ubona kisumbuye ngo uyivemo. Yesu arahagije muri byose. Bwana Yesu asifiwe. Kandi guhamya kwawe no gutunga Kristo muri wowe, ibyo nibyo biguhesha kunambana n'Imana iteka ryose. Twavuze ngo urukundo ukunda Imana, urwo nirwo rutuma ubana n'Imana ibihe byose cyangwa iteka ryose. Ntabwo amafaranga yagutandukanya n'urukundo rwa Kristo, ntabwo umugore yagutandukanya n'urukundo rwa Kristo, ntabwo umugabo yagutandukanya n'urukundo rwa Kristo, ntabwo kuba ahantu heza byagutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Ariko nanone nubwo utaba ufite ibyo byose maze kuvuga, nabyo ntibyagutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Byabi byiza byabi bibi, nta mpamvu yo gutandukana na Kristo, kuko Kristo sinzi icyo wamugereranya nacyo. Haleluya, haleluya. Ese turi kujana? Haleluya. Kristo arabahebuje. Kufite Kristo afite byose, ariko kudafite Kristo n'ibyo ufite, ibyo wita kufite, birakuragira. Reka mvuge ngo birakuragira, ariyo tereme ngukoresha. Ikintu baragira, ihene barayiragira, n'inka barayiragira, n'ingurube basige baziragira. Nubura Kristo ujye umenya yuko ibyo ufite byaguhinduye ihene, byaguhinduye ingurube, byaguhinduye inka, byaguhinduye imbwa, ibintu byose bibaho. Iyo udafite Kristo uba ubaye nk'ibyo ngibyo, ariko ufite Kristo aba ari ikintu cy'agaciro. Kandi iyo umaze kumenya Kristo utunze muri wowe, ibyo uhura nabyo byose ntabwo bituma uva ku Mana. Abagabo bari muri Bibiliya, Saduraka, Meshaki na Abedenego, nibo bantu bahamije Imana bari mu magorwa. Reba abantu bari kwereka umuriro, uburyo Bibiliya bisobanura uwo muriro, menya hano ntawo twari twabona. Ariko iyo bakubwiye ngo baracaniriye, ngo barongera baracanira, umuriro uragurumana. Abagabo babagereho barababwira ngo mwabibonye uburyo uri kwaka, turabajugunyamo. Hari ijambo ryiza bahamije bigaragaza ko bamaramaje. Nawe ugomba kujya umaramaza muri wowe, nanjye ngomba kujya maramaza. Baravuga ngo icyo tuzi ko Imana ishoboye kudukiza. Niko basubije, tuzi ko Imana ishoboye kudukiza. Barangije babaca intege, babakubita icy'umutwe, barabwira ngo ariko nubwo itadukiza, ntabwo turi buramye Imana zanyu. Amen.
nguwo umukristo w'ukuri utagomba guhindurwa n'ibihe, utagomba guhindurwa n'ibyo yikanze cyangwa n'ibimukanga. Nubwo Imana yagukiza cyangwa ntigukize, icyo utunze muri wowe ugomba kwiyamini ukavuga ngo uko biri kose Mungu tuko naye, tunaye Yesu aliye hai, turi kumwe na Yesu kiri muzima wapfuye akazuka, kandi uwo nguwo ubwo ariho nanjye ndiho, kandi ubwo ari muri nge nanjye sinjye ukiriho. Niko Paulo yavuze ngo sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uba muri nge. Wasanga wowe ukitwa wowe nyine kuko Kristo ntawe ukurimo, ariko niba Kristo akikurimo, Bwana Yesu asifiwe, ntabwo bikiri wowe, ahubwo ni Kristo uri muri wowe. Amen. Urukundo ukunda Imana nirwo ruguha ububasha bwo kubana n'Imana iteka ryose. Ariko ikibabaje ntituyikunda. Nyamara hari kondisiyo zanditswe muri Bibiliya nyinshi, kuko burusomye mu Migani ibice byaho 8 ku murongo waho wa 17 haravuga ngo nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazagira ute? Bazambona. Muri Yohane batubwiye ngo nukundwa na Data, ubwo ni Yesu wabivugaga, nukundwa na Data nanjye Yesu nzagukunda, ngo kandi si ibyo gusa nzanakwiyereka. Wisome neza niko handitswe. Usibye no kugukunda, Yesu azakwiyereka. Bwana Yesu asifiwe. Ibi turi kubivuga ni ku mukristo, kuko ntabwo turi hanze ngo turguhamagara abapagani baze, ibyo tubikorera hanze. Ibi turi kubivuga tubivugana twebwe abakiriye Kristo, kugira tujye tumenya abo turi bo, tumenye n'ibyo dusabwa kugira tugumane n'Imana, dukundane n'Imana ubuzira herezo. Ese haleluya, ese urumva urukundo rwawe rushyitse? Kuko Imana yo urukundo yatugaragarije urukundo rwayo, kuko niba ijambo ritubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi bose, nose wowe uri mu ijuru. Oye, ntabwo uri mu ijuru, turi mu isi. Ngo kuko Imana yadukunze yatwoherereje umwana wayo, kugira ngo uwizera uwo mwana atazarimbuka, ahubwo acakira ubugingo buhoraho. Semeni amen. Twashoje. Haleluya. Arega kuvuga menshi siko kuyamara, kandi kuvuga byinshi sicyo bivuze ko dufashe icyemezo cyo kurushaho kugendera muri urwo rukundo rwo gukunda Imana no kugendera mu mahame y'Imana. Njya mbona hano mu gihugu cyacu batubwira ngo indangagaciro z'igihugu cyacu, tugira indangagaciro. Natwe dufite indangagaciro zo kubana na Yesu cyangwa zo kuba mu Mana. Haleluya. Iyo wisuzumye nkisuzuma, izo ndangagaciro ngenda zifite, Imana yaturemye urazifite. Reka mbabwire rero, Imana yaturemye ishaka ko tuyihimbaza. Niyo misiyo y'Imana, tuyubahisha, tugenda tuyitinya. Uhinga ibirayi mu murima we abashaka ibiryo. Ngaho reba rero, wahinze ukabura ibirayi, uzi umujinya uba ufite, uzi umushiha uba ufite, uzi ibibazo wikoreza abantu. Uwashatse itara uru rumuri, uwashatse uru rumuri yashakaga umucyo. Bwana sifiwe. Haleluya. Ubwo urumva icyo waremewe icyo ari cyo. Uwakuremye hari icyo yaragamije kuri wowe. Niba se ariko kigukuburaho akakimburaho, Mana we, turi bande? Bwana asifiwe. Reka bakingeho inzugi, begekeho
twisengera Imana. Uwabigezeho, uwageze kuri tageti ye cyangwa ku ntego ye y'uburyo agomba kubaho, akabaho mu buzima busanzwe no kubaho uko Imana ibishaka, wumva ko yabigezeho, afasha abatari babigezeho. Imana kuko turugarijwe, dufite ibintu byinshi byadukamura, Imana tukayivaho cyangwa tukumva ko ari inyantege nke. Arega uko ufata Imana nayo ni kwigufata. Twese ntabwo Imana idufata kimwe nkuko natwe tutayifata kimwe. Ni nayo mpamvu habaho impinja, hakabaho uwacutse, hakabaho ugomba kujya materinere, hakabaho n'ujya primaire n'ujya secondaire. Amashuri yo ni menshi nituyanganya, kandi no mu Mana ibyo byiciro byose birahari. Haleluya. Hari ufite icyifuzo cyangwa hari ufite umwanzuro muri we wo kugira ibyo dufite byose n'ibyo dutunze byose n'ibyo turi gushaka n'ibyo twishe, afate umwanzuro muri we. Dusabe umushumba Manase aze adushyira imbere y'Imana kugira ubukristo bwacu bugaragareho bya bindi byose twavuze. Nugenda uburwandiko, nugenda ubumucyo, nugera mu bandi ubumunyu, mbese uryoherera abantu. Ibyo ntiwabyishoboza, ariko hari Kristo udushoboza. Tugomba kwambara Kristo mu mitima yacu, n'ibyo dutunze byose tukabitungana na Kristo akabituyoboramo. Arega kujera ibyawe nawe ntiwabyishoboza. Tujye tubwizanya ukuri. Burya kubona umuntu utunze nka miliyari akajya aboneka mu nzu y'Imana, nabyo birasaba gerase y'Imana kugira bigende neza inabibonekemo, noneho igutere na kuraje yo kuboneka. Arega biragoranye, ariko dufite Kristo dushoboza. Abahari nibahaguruke, twaba twese, twaba biyumvamo ku giti cyabo, bahaguruke, nta soni biteye. Dusaba Imana imbaraga idushoboze. Nabishoje, Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Arakoze mwene data, bene data barakoze. Imana ibahe umugisha mwese abari guhaguruka, kandi mugize neza kumva iby'Imana ivuganye namwe. Nakire neza ijambo ry'Imana. Akoze cyane. Reka dusenye Imana. Arakoze umwigisha w'ijambo ry'Imana, atubwiye isano ryacu n'Imana ko ari urukundo, kandi Imana nyine ni urukundo, kandi uyifite nawe agira urwo rukundo. Kandi atubwiye neza ko urwo rukundo rugaragarira mu kubika amategeko yayo. Amategeko yayo sayandi n'aya ngaya. Ufite iri jambo ry'Imana abise itegeko ry'Imana muri we. Iri ni ryo rimushoboza kubana n'Imana. Dawudi we yaravuze ngo naribikiye mu mutima wanje kandi zarindinda gutandukana nayo, sinzanyicumuraho. Mureke twese duhagaze hamwe na bene data bahagaze, twinginga Imana iduha umutima wagutse wo kubika amategeko yayo. Tubike aya mategeko agwire muri twebwe, niyo azabyutsa urwo rukundo umwigisha maze kutubwira ngo uyafite ni umukunda, kandi umukunda se nawe aramukunda, kandi uwo sakunda Yesu ngo azamwiyereka. Turagushimiye Imana data wa twese mu ijuru, wewe wadukunze urukundo ruhebuje kandi ukarugaragariza mu mwana wawe Yesu Kristo, kuko wamwohereje mu isi, wamuhaye abatuye mu isi, kandi aba batuye mu isi ni twebwe abanyebeteri n'abahandi hose. Nitwe wahaye Yesu, nitwe wagabiye Yesu, nitwe Yesu yaziye kugira ngo tumurebe, tumukunde, kandi twitondera amategeko aduha. Mwami Imana yacu, kenshi biratunanira, kenshi biraturusha, kenshi biratuyobera, ariko hamwe no kumvira ijambo ryawe, kuko twumvisha harimo inyungu,
ngo ubitse itegeko ryawe, ufite amategeko yawe niwe ugaragaza ko agukunda, kandi ugukunda akundwa n'Imana, kandi uw'Imana ikunda nawe Yesu urongera ukamukunda kandi ukamwiyereka. Turagusaba ngo uduhe umutima wagutse, tubike amategeko yawe muri twe, tubike ijambo ryawe muri twe, riturinde kujya kure, riturinde kugucumuraho, riturinde kwica amategeko, ngo aribwo tuzabana nawe kandi nawe ukomeze twiyereke. Iri teraniro twese dukeneye kuba inshuti zawe, dukeneye kugukunda, dukeneye gukundwa n'Imana, dukeneye kwiyerekwa n'Imana. Uduhe umutima rero wo kubika amategeko yawe, kandi ababyumvise bose duhana umugisha. Mwigisha wacu umuhe umugisha, umwagure, umurusheho kumukunda no kumwagura mwami muri urwo rukundo. Urakoze kubitwemera kandi uri tugukuriye ubwatsi, tugukomeye amashyi y'ukuri Imana yumva, kandi uri Imana ikunda abantu bayo bayikunda. Mu izina ryera rya Yesu Kristo niko tubisabye. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Umwigisha wacu arakoze, Imana imuhereze umugisha. Atwigishije ijambo ryiza cyane ridukangurira gukunda Imana, kuko abayikunda nibo bazabana nayo iteka ryose. Ubwo ni byiza, kandi uko twaje gushaka Imana twese byari byiza. Rero Yesu yaradukunze, ariko natwe baduka ijambo ry'Imana riradukanguye natwe dukunda Imana, kuko nidukunda Imana tuzareka ibyacu tubanze dushaka Imana mbere, ibindi byose biza ari inyongera. Ubwo Imana igihe kizagera izareba uburyo twayikunze, maze tujyane muri rya juru abaririmbyi baturirimbiye, tubane nayo iteka ryose. Niyo mpamvu dukwiye kubiharanira gukunda Imana. Yatubwiye ingero z'amafaranga n'ingero z'ibindi bikomeye cyane. Abakunda ibyo ngibyo bakabirutisha Imana nda bugingo bafite, ariko twebwe nidukunda Imana cyane, ibindi byose bizaza biri inyongera, kandi tuzabana nayo mu bwami bwayo. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Mureke duhereze Imana amashyi menshi n'umuntu nyinshi cyane yaduteguriye ijambo ryayo, tukaba turyumvise ryo kudukangurira kuyikunda kugira ngo tuzabane nayo.